urakoze cyane urakoze muri data migero duhaye umugisha w'izi nyigisho ndumva nezerewe cyane ngo baneza kuba ndaha hamwe namwe kubona uyu mugisha w'umwami ukuntu yatangiye uyu murimo mwiza muri twe niwe uzawusoza ibyo ni ukuri bene data dufite gihamya kandi uko ni ukuri imana iza niwe uzawusoza ndakora nicaye rimwe na rimwe iyo mpagaze nsanga urimo uvuga ku bijyanye n'indi mirimo isanzwe nkumva nshagukijwe cyane rero ndicara ntuze ndaba nicaye bene data mu nyemerere Ya lo bajamos. Esto les quiero contar algo que leí. Me pareció muy hermoso, muy bonito. Antes de leer una escritura, me pareció muy hermoso algo que leí por ahí. Qué bonita aplicación espiritual que tiene. Uso a nuevo como nunca bifite. Del hierro que se estaba byatangiye bivuga ku cyuma umuringa ukomeye cyane icyuma byuma bikomeye cyane shigikira inyubako ariko haza kuza umuriro bya byuma bitahura yuko umuriro urabinesha batangira kwizera ko igikomeye cyane ari umuriro amazi nayo araza amazi ahageze yazimye umuriro abantu bose bibwira ko amazi akomeye cyane ariyo akomeye cyane Pero salió el sol haza izuba rirava neza neza rikaze amazi aruma bizera ko igikomeye cyane ari izuba ariko n'izuba naryo mu buhanga bwaryo rirahakana riravuga ngo muzitegereze ibicu byanyitanze imbere imbaraga zanjye ziragabanuka abantu bose batangarira ibicu bavuga ko ibicu bikaze cyane bikomeye cyane ariko ibicu nabyo bivuga ko umuyaga ubijyana ukabikoza hirya no hino ati ntabwo ari twe dukomeye umuyaga urakomeye umuyaga nawo bawugezeho atariko nanjye nari nifuze kubiba bityo ariko iyo nkubitanye n'umusozi umusozi unca imbaraga ukahindura amayira ugaca ahantu ku ruhande no hirya bagira ngo umusozi niwo ukomeye umusozi uravuga ati ariko ikiremwamuntu iyo cyaje n'amamashini yacu gihinga umusozi ikiremwamuntu kivuga ko gikomeye ariko urupfu narwo ruje ruravuga ati oya abantu bose bagira ubwo bahura nanjye ariko haje kugaragara wanesheje urupfu yemeza urupfu ko rwaneshejwe kuko rwaraneshejwe gute kuko ari uwarunesheje kandi uwo warunesheje azaduhindura abakomeye niduhindurwa aho niho tuzahinduka abo by'ukuri imana nk'uko yadushatse yatwohereje abahanuzi twohereza umuhanuzi twohereza ijambo rye kandi iryo jambo yaryohereza hashize imyaka n'imyaka atubwira uko tuzahinduka abakomeye cyane kubw'umugisha imana yagize ikiremwa muntu icyo kiri cyo ibyo narabirebye mbona ari byiza cyane mbona ko bifite ubusobanuro butuma ko umuntu wese yakwicisha bugufi akishingikiriza ku mwami kuko niwe mbaraga zacu niwe byose kuri twe hariho ibyanditswe aha nshaka gusoma servir para wakwifashisha citar lo que vamos a kugira ngo hechos 7 no os toca a vosotros saber los tiempos o las sazones que el Padre puso en su sola los tiempos, las sazones, dice el mensajero, el entendimiento, la comprensión, el ciclo está en la potestad del Señor. Él es el que conoce. Yeni ubizi ni uzi byose ngiyi mirongo none datehere yatweretse umwami ni uzi byose dukomeze no muri Zaburi ya 90 Salmo 90 tiene una bendición. Zaburi ya 90 irimo umugisha kuyisoma. De una vez varias escrituras que nos pueden
byose byadufasha mu gusobanukirwa mu byo turimo tuvugaho uyu munsi 92 enséñanos de tal modo a contar nuestros días que traigamos al corazón sabiduría. Esa es una utwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo dutunge imitima ifite ubwenge. Como el hermano William nos fue mostrando algo. Como data William yari matwereka. Primero que cuenten, que haga un trabajo. Mbere kugira ngo umunsi ugire akamaro. Banza ukora umurimo ufite umutima utuza ubwenge. Nihe dukura ubwenge n'ubuhanga Bibiliya. Iminsi yacu twayikoresha dute kugira ngo buri munsi turonke ubuhanga ubwenge. Ubuhanga rero buva ku mwami. Kindi cyanditswe. Wabaye umugisha kuri njye nabashije kutumva. Namwe ni data Miguel hari muri Afurika. Quando dio testimonio del mensaje a una comunidad. Yatanze ubuhamya de pastores branamitas. Mu itsinda ry'abapastori bo kwa Branham. Hecho 17:10. Paolo yaraje azanye ubutumwa bushya. Habían cosas que estaban pasando, había algunos revolución, abantu baramurwanya, baramutoteza, bashaka kumwica. Ariko hariho bamwe bagenzuye mu byanditswe. Kugira ngo bareke ibintu ariko bimeze. El libro de Corintios en el capítulo 14. Mu Bakorinto 14, verso 33. Pues Dios no es de Dios de confusión, sino Dios de paz. Entonces qué hermoso que por años nosotros hemos sido un pueblo privilegiado, un pueblo entrenado para dutojwe kugira ngo dukure ibintu ibyo ishaka gukorera mu itorero ryo nituhindurwa. Reka nicare para poder estar leyendo. No me ensome. Y tengo algunos libros acá que les quiero leer. Quiero evitar citarles de memoria, sino que queden los libros por lo menos para que luego los podamos escudriñar, los podamos leer. Vamos a tomar este libro guía que nos dio el hermano Miguel, kituyobora iki mwenda data Miguel yazanye dutangira inyigisho turebe ingingo nk'eshatu ziri akamaro ko kumenya ibihembwe by'igihe turimo icya kabiri el trabajo, la preparación que tenemos que hacer murimo, en este tiempo nitegure, es otra, yo gukora, otro, algo también que está ahí bijyanye n'igihe turimo. Nos habla también de la importancia del manifestar la paciencia. Akamaro ko kugaragaza kwihangana, kwihangana n'imbuto y'umwuka. Ser pacientes es parecernos más al Señor. Kwihangana no gusa cyane n'umwami. Dios nos guarde. Kutihangana byo Imana ibiturinde. Dios nos guarde de ser impacientes. Imana iturinde kutihangana, kudategereza. Gutegereza wihanganye, iyo ni imico ni verite. Vamos a leer por acá. Kadusoma ha en este mensaje en la página 22. Grupo programa ahí, también para que de repente cito algunas cosas para que me lo ayudes a ubicar la página. Ora yo fasha kugira ngo werekane page yari. None urero murabona ko buri gihe Imana ifitiye buri kintu cyose ikoreramo ibintu. Kuko ibintu byose Imana ifite igihe yabigeneye. Rero ntimwabwira Imana ko mushaka gukora ibi ngibi muri iki gihe. Cyangwa iyo ari igihe Imana yo kubikoreramo, iyo ari igihe Imana igomba kubikoreramo, rero wowe gusa icyo ugomba gukora ni uko wasenga Imana igasohoza ibyo yasezeranije izakora muri icyo gihe. Nabasaba ko mwasaba ko ubutumwa buvuga ngo usaba arahabwa, usaba arahabwa. Ubwo ni ubutumwa bwa William mwashaka, aho atubwiramo akamaro ko gusaba por el Espíritu Santo.
gusaba mu mwuka wera, kuko rero nyuma y'umwuka wera mugomba umubatizo mugomba kuwusaba. Wavuga ngo wamaze kuvuka ubwa kabiri saba kuzuzwa, wavuga ngo warabihawa, komeza usabe rero guhindurwa, komeza usabe kuyoborwa n'umwami, usaba arahabwa. Iyi niyo mpamvu Yesu yababwiye ati mujye i Yerusalemu mutegerereze aho kugira ngo mwambikwe imbaraga zo hejuru. Bo bari basabwa gusa gusenga basaba ngo Imana ibuzuze. Muri iki gihe dutegereje umwuzuro, tuzi ko ugiye kuza umwuzuro w'ijambo, ubutumwa, gahunda yo guhindurwa, inkomoko y'abana b'Imana. Haratubwira ngo nitwe itsinda, nitwe groupe y'intore. Tuzagera ubwo conscience na subconscience bihurira hamwe, tukiri muri uyu mubiri, bigahura muri uyu mubiri w'inyama. Ibyo byitwa guhabwa ububasha, byitwa guhabwa umwuzuro, nyuma hakaza uguhindurwa. Ariko dufite dukomeze gusa dusabe guhindurwa mu gihe haje igikomeye cyane, kuko hariho meta. Turebe ku rupapuro 53, aho hari ikintu narimo soma nitayeho cyane, kuko ndetse Imana yashyizeho igihe cyabugenewe izakora, kuko yabiteganyije mu bitekerezo byayo. Mu bitekerezo byayo ibiha umuhanuzi, igenda ibiha umuhanuzi. Iyo niyo mpamvu mbere Imana imenyekanisha ibyo izakora mu nzagihe, kuko buri kintu cyose gifite igihe cyacu. Ibintu by'Imana nabyo bigira igihe cyabyo. Iyaba gusa mwari musobanukiwe ibyo ngibyo, rero mwavuga muti namwe mwamenya ibyo mugomba gukora. Ibyahishuwe umurongo gusumwa ha mishingiro ibyahishuwe 9:15, hari ikintu gikomeye tuhabonye. Y fueron desatados los cuatro ángeles que estaban preparados para la hora, día, mes y año. Uwo munsi n'ukwezi es cosa de otro estudio. Abamarayika ibyo bazakora n'ibindi tuziga ikindi gihe, ariko hanashaka kubereka ko aha mubona ko Imana byose yabiteguye neza, byose biri muri gahunda. Hariho n'ibimenyetso. Martin, ndebera ku rupapuro me regalas esa página para leerla. Uwo murongo uvuga ngo nize byose. Ahora, noneho rero hay algo muy importante. Hari ikintu cy'ingenzi umuntu wese agomba gusobanukirwa, kandi ibintu byose bizakorerwa munsi y'ijuru niba bifite igihe cyabyo. Rero hariho ikintu cy'ingenzi kigomba gukorwa no kugenzura ibihe. Icyo rero ugomba gukora kugira ngo ubikore bikozwe neza, bigomba gukorwa mu gihe cyabugenewe. Imana itwemerere gusobanukirwa ko icyo tugomba gukora none. Hari ibintu byinshi twamaze gukora tuyobowe na marayika. Noneho ndebera kuri urwo rupapuro 71, turebe kuri 71 aha ngibi. Abataramenye igihe ni abantu birata bakigira abazi byose. Abo bigira abazi byose bagira ibibazo bikomeye cyane. Twavuga imirongo, umuntu yavuga ko azi ibintu byinshi. Abanyamadini bazi ibintu byinshi, baragerageza, ariko ntibazi igihe byabamarira iki. Nimurebe twebwe umugisha twahawe wo kumenya igihe. Turanaririmba ko ari igihe cy'ubwiza cyane, igihe cyo kwigaragaza k'ubukozi bwa Mose, ubukozi bwa Yesu na Mose na Eliya, ariko gusobanukirwa icyo ibyo ari cyo. Icyo ni ikintu gikomeye cyane kubasha gusobanukirwa. Ibyo ni byiza cyane. Imana ifite igihe cyayo. Hariho ubundi butumwa nagiye nandika aha, haravuga ngo Imana ifite ikintu cyagenewe igihe, nk'uko yabigenye muri gahunda yayo, idashobora guha abantu mu kindi gihe kitari icyo. Biri byiza. Imana ifite ubutumwa bwa gihe bwa buri gisekuru na mesaje w'ico gihe. Ariko kuko abantu batasobanukiwe ibyo, rero baritiranya
igihe haje igihe cy'isekuru na dispensation ko birangiye bagira ubwoba ntibamenye ko ariho icyuho cy'isekuru kirangiye n'ikindi kigiye gitangira haba gusobekerana ku igisekuru n'ikindi aho dispensation isobekerana n'iyindi aho abari icyuho rimwe na rimwe hamwe bikaba bigufi ahandi bikaba binini turebe ubutumwa bwitwa icyuho cy'imyaka 20 haravuga ngo aha Grupa Pro donde se nos habla que el fin del tiempo atubira iherezo gibihe dice la página 191 haravuga ngo esta escritura pues la conocemos y el ángel que viene sobre el mar marika nabonye hagaze kunyanja no kubutaka za mu rugo kwe mwiju arahira ihoraho iteka n'iteka byose yaremye isi n'ijuru n'ibirimo y la tierra y Nisi las cosas birimo, y el mar y las cosas n'inyanja n'ibintu birimo que el tiempo aravuga ati nta gihe kizabaho ukundi dusobanukiwe kwiyo hasohoye el ángel fuerte marayika ukomeye tuzasobanukirwa ko nta gihe kandi kigihari igihe nk'uko Imana ibireba ibibona ubutumwa bwitwa ngwino urebe mwabushaka ubwo butumwa atubwira ku bijyanye n'imibare aravuga ngo imibare bakoresha muri shimi ni kimwe na imibare ikoreshwa muri fizike no muri matematike algebra hakenewe rero umushimiste umufizisiye n'umunyamibare kugira ngo iyo mibare ayifimbure twebwe noneho dufite imibare y'imana imana ikoresheje ya mibare imwe abantu benshi banga imibare ariko tekereza nawe n'ubwiru imana yaduhaye kandi izatanga ubumenyi igihe ntikizaba ukundi kwereka kuko marayika igihe amanutse cya mbere ndimo ndasoma ubutumwa bwitwa intore nizo zituma biba marayika yamanutse ikintu akomeye ukomeye ikintu akora ahagarika ibihe akavuga ngo nta gihe kizaba ukundi kuko iki gihe kiba kirangiye guhera icyo gihe ukageza none dutangira kubaho hatakiri mu bihe birindwi by'itorero ahubwo mu gisekuru cy'ubwami icyo gisekuru kibera ikomeza imfuruka igisekuru cy'iki gisekuru cy'umwana w'umuntu icyo ni igisekuru cyo kuza k'umwami igisekuru kibera ikomeza imfuruka igisekuru cy'ibitunganye ubutumwa bwinshi ko mu butumwa bw'imyaka icyo cy'imyaka 20 ubu ni ubutumwa bw'ibihembwe bisubiramo uko bimeze rero ibintu byari biriho mu gisekuru cy'ibihe birindwi by'itorero ntibiba mu gisekuru cyo hejuru kuko haberamo ibitunganye byiza ibyo turabyumvise rero ndasoma uwundi murongo hano muri iki gitabo muri iki gitabo havuga ngo ko ubutumwa bwigaragariza mu bindi bintu mu butumwa yise mwibuke amategeko ya Mose yaravuze ngo mwibuke ko muri icyo gihe hariho ibintu atari yari yaravuze ariko mu butumwa yagiye abivuga mu bundi buryo runaka ariko ubu turimo turabibona neza haravuga ngo twebwe hariho ikintu tutagomba kureka ngo kiduceho ibihembwe iyo bimaze gusohora byongera kandi bikisubiramo mbere mu gihe kizaza urupapuro 105 igitabo cyo kugenzura ibihe ndasubiramo ibyo byo mu bihembwe birongera bikisubiramo mu nzagihe kandi shireho maze nisteho buke nasabye Miguel igihe kimwe twasaba Miguel akazadukorera video ku bijyanye n'amateka y'ibintu byinshi byiza twifuza kumenya kuva bagitangira icyampa igihe kimwe tukazamenya ibyo ariko shakira urupapuro avuga ngo umwaka muri 77 harangiye igisekuru cya Laodikiya undebera aho ngaho habivuga ngo igisekuru cya Laodikiya cyarangiye mu mwaka uwo ndebera gusa urupapuro muri 77 ko igisekuru cyarangiye icyo gihe ahí vamos a encontrar que para el hay hace otras cuentas ariho nahanda avuga ijana 91 ariko reka turebe ukuntu wabivuga nako reka urupapuro rwa 191 niho avuga ko 77 ari Laodikiya yarangiye
ariko akatuvuga ngo bizashoboka ko bamwe tres años antes de, del 74 imyaka nk'itatu mbere ya 74 icyo gihe twari turi de kera mu cumba cyo hejuru ariko hakabera bwo gusobekerana mushake mfashe kureba ugo rupapuro ruvuga ngo ijwi rirenga rya wa wundi ufashe igitabo iryo jwi rirenga ryavuze 73, 74, 75 yabivuze aho kuki bivuze ibyo ni byiza ko twe twasobanukirwa ko habaho igisekuru cya mesiya kikagenda kibuye rikomeze n'imfuruka rigatangira nk'imbuto byose bikubiye hamwe muri 74 nk'imbuto kacya gihe umwami yafashe ijwi ryo ku mugoroba agenda avuga mu gisekuru cy'icyuho cyane kuruta muri Laodikia ibyavuzwe cyane mu gisekuru cy'icyuho mu gisekuru cya William Marion Branham integuza afata ibyavuzwe hariya nuko haratangira aho havuzwe ibintu byiza ariko muri 74 kugeza muri 70 cyenda habaye ibindi bintu umuntu asubye ubwo butumwa bugitangira wagira gusa ngo intore zarabo muri Ponce gusa bonyine ubisomye kara gatsinda gato cyane aho bahabwa ibintu bikomeye ariko bari nk'imbuto hari cyabayeho muri mesaje ariko kandi dusobanukirwa ko we yasobanukiwe ko como Moisés y Elías. Yari nka Mose na Eliya. Icyo gihe asobanukiwe haba ikindi gihembwe. Hatangira ubutumwa bwo guhamagara amahanga yose. Amerika Latine itangira kwinjira. Hatangira kwinjira ivuga butumwa, hatangira ibihembwe. Ariko mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka hagenda hasubiramo ibihembwe birindwi. Ndabibabwira ko ibyo nibyo kwitabwaho kugira ngo umuntu abashe gusobanukirwa kubijyanye n'igihe turimo. Luego empezamos a disfrutar dutangira kunezezwa rero nibihembwe igihe twijije twijije meza 99 narimwe bambwira ibihembwe icyo gihe ntabwo twari tuzi ko byari ibihembwe birimo bitambuka ariko mukanya gato araza atubwira ikintu gikomeye uburyo kibwo kujana ubutumwa ndivuga ko nagize ibiterane byivuga butumwa civico culturales mubijanye na nimico na za gakondo bakabyinaga indizino za gakondo kwari uburyo bwo kuvuga ubutumwa muri ubwo buryo ariko muri ka mwanya araza aratubwira ngo umwami Yesu Kristo yigaragariza mu guhambwa atwereka ibindi bintu atwereka mu buryo butandukanye kubijyanye no gukora ivuga butumwa nuko tutangira kuvuga ubutumwa mu matorero murebe ko muri icyo gihe twebwe ubutumwa twabwerekanaga tubabwira ngo ntabwo turi amadini amatorero nk'amwe cyane nk'igihembwe kandi tukavuga ibyo tutari turi nyuma araza aratubwira atubwira ko uburyo tugomba gukora n'amasengesho kuko twakoraga amasengesho twarangiza igiterane mu izina ry'umwana wa Dawidi mu izina ry'iteka ntituvuge izina rye ryose nyuma araza aratubwira ngo mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo byose niko bikorwa byose adutegeka kujyana ubutumwa mu madini aduha amabwirizwa murongo ngenderwaho mwibuka ubutumwa bwo muri Bolivia yatubwiye kandi ko nimujyana ubutumwa mu madini azaba ari umuntu uzi ushobora guturuka mu itangiriro akageza mu byahishuwe Yohana kugira ngo adatakaza ibintu ndimo nkora n'imbaraga zose aratwigisha ngo marayika twigisha agenda twigisha igihembwe ku kindi gihembwe ibyo Imana yagendaga imuha tubibaho kandi turabikora ariko mu kanya kandi haza ikindi gihembwe nimwumve twebwe twari tunezerewe tuvugana n'abanyamadini muri Pentecote twari tutarabatizwa tubereka ko atari ngombwa kubatizwa a lo mejor aquí hay algunos que también hacían así. Nje ninjye wabikoze n'icyo sinzi ko nundi wabikoze gute. 98 99 niko twabikoraga. Bibabwiye ntiyo kuko twabyatubayeho. William
yigisha ubutumwa inama z'ubwenge mu gihe kigoye mu kwa 12 muri 99 mbere y'uko abwiriza habayeho inama bene data bafite imirongo yavuzwe imirongo ibigaragaza ibizavuzwe kuko umubatizo ari amazi y'ijambo Miguel ari bwatwumva umugabo w'umunyamakenga na William yari matwumva dutegereje ko muri ubwo butumwa muri data William aduha ingingo z'umurongo ngenderwaho mwibuke ubwo butumwa ku iherezo yavuze ikintu cy'ingenzi icyambere habura umubare w'intore ngo wuzure atubwira ikindi kintu ndetse n'ibintu byo gutunganya ubuzima bwanyu ariko icyo gihe kandi twakomye mu mashi ko umubatizo ari amazi y'ijambo ariko abantu benshi bakomye mu mashi ku itariki 7 z'ukwa mbere Latria abo bose bakora umurongo kugira ngo Miguel ababatize mu mazi kuko marayika yari yerekanye ikindi gihembwe ikindi giseko marayika rero yatweretse ikintu uwo mwanya niho tubona abantu babijyamo banezerewe bashima Imana twinjira muri icyo gihembwe kwa 7 Fusagasigo muri Colombia naho bakora umurongo kugira ngo babatizwe Niki yatubwiye muri icyo gihembwe cy'imibatizo ndashaka kubibasomera kugira ngo ibyo byabaye mu butumwa yabwirijwe hariho umubatizo wo mu mazi aravuga ati abantu benshi barabaza bati imyaka myinshi twagize mu butumwa none niho tukikora ibi nta kibazo itorero ry'umwami Yesu Kristo ryatangiye ribatiza mu izina ry'umwami Yesu Kristo ibihe 7 by'itorero bitangiye abagera igihe bahagarika kubikora nyuma umubatizo mu izina ry'umwami Yesu Kristo uragarurwa ibyo byose byari birimo biranga byerekana ibizabera mu gisekuru cyacu aho sinzongera kandi kubasobanurira byinshi kuko narababwiye kandi ikindi gihe ko mu gisekuru cyacu haberamo ibihe 7 byose ngibyabaye mu bihe by'itorero ko mu buryo bwihuse bukurikirana mu butumwa bwitwa isa igihe cya 0 igihe 0 harimo uguhishurwa kwinshizwa simvuga ibintu byinshi yatangiye guhindura uburyo bwo kubwiriza atubwira umubatizo ariko wari umubatizo ukomeye cyane ibintu byinshi byo guhishurwa bikomeye biri muri ubwo butumwa twari turangije ibihembwe atubwira ibimenyetso 7 mu buryo bwihuse mu buryo bukomeye noneho murabona ko muri ibyo muri za 74 kugeza mu 2000 ukunda Imana yaturinze yamurinze kugira ngo umuntu ugira ngo avuke ubwa kabiri agomba kwakira umwami Yesu Kristo akamubatirisha umwuka wera n'umuriro ntabwo yigeze bitubwira mu mubatizo mu mwanya gusa mu butumwa bwitwa isaha ya 0 abivuga nka 3 kubera iki kuki kuko turimo turavuga ku bihe mushiki wacu Blanca ariwe wari ufite uwo mugisha wo kwandukura ubutumwa abantu bo mu bindi bihugu baramubwira ngo reba ibyo Miguel arimo akora kugira ngo abatize abohereza ibitabo nimurebe ibyo William arimo avuga aha n'ibyo Miguel arimo akora n'ibyo umuhanuzi arimo avuga hariho abantu benshi barimo bari mu materaniro birebera ariko bicaho ubu rero tugomba kureba ikindi gihembwe aratubwira ahangaha noneho katurebe aho tugeze mu gisekuru cya 7 niho umubatizo wagaruwe mu izina ry'umwami Yesu Kristo nimurebe aho tugeze mu gisekuru cyacu na dispensation yacu noneho ubu rero abantu barimo baramenya batahura ko byose birimo biba muri iki gihe cy'iherezo bigomba kuba muri ubu buryo kuko byari byaramaze kurangwa mbere kuko hari ibintu byabishushanyije
mugihe cyatambutse ibyo byose byarabirangaga ibyatambutse mugihe cyatambutse byarangaga ibizaba mu gisekuru cyacu munzagihe rero mu kumenya ibyo bintu turimo turamenya amateka rero y'igisekuru cyacu igisekuru kibere ikomeza imfuruka na dispensation yacu nka kwa kundi Reverend William Branham yatanze amateka y'ibihe birindwi by'itorero ko byaciye mu bihe birindwi rero twebwe turi muri ibyo bihe ariko mu gisekuru cyacu cyabuginewe natwe turimo turaronka ubumenyi ibyabaye muri ibyo bihembwe byose ibyabaye muri nibirimo biba mu mateka y'igisekuru cyacu hamwe n'ibyagiye bibyerekana mu bitagihe byerekana ibyo mu gisekuru cyacu aha tubiye ikindi kintu cy'inyongera rero no sabemos Ntituzi niba muri uyu mwaka cyangwa umwaka uzaza cyangwa uwundi ntituzi umwaka uwo ari we ariko tuzi mu myaka ikigengwe kizasozwa noneho rero tuzahindurwa nuko rero dukomeze tugana imbere kuko iki gihembwe nicyo kigenda kikinjira mu iteka ni igihembwe gihura gikonekta n'umuzuko w'abapfuye Kristo no guhindurwa kwacu aha rero arimo aratubwira ko ari igihembwe etape ishushanywa n'igisekuru cya Laodikia aratubwira ngo turi muri icyo gihembwe cya karindwi yarategereje iki agahembwe kagufi kagaragara nk'ari kagufi nako kabaye karekare byadutwaye igihe kiri ariko cyari igihembwe kuko kugimba bw'ibyo kuko kandeba kuri uru papuro ijambo yavuze ndifuza ko tujye ku yindi ngingo atubwira ko ibihembwe byisubiramo ni byiza rero ko twebwe tubisobanukirwa ibyo ko ibyo bihembwe byisubiramo ubutumwa bwitwa igisekuru cya Mesiya cya 78 ndimo ndasoma ibi yavuza nuko rero intore zazamutse zikisanga mu gisekuru cya Mesiya cy'iteka bazaba biteguye akaga kose bazaba biteguye ndetse hakabone no gupfa bazaba biteguye no kurwara bazaba biteguye ibintu byinshi bazaba biteguye ibintu byinshi intore zo mu bisekuru byatambutse baciyemo kuko abo mu bihe birindwi bagombaga guca muri ibyo byose kabone no mu gisekuru cya Mesiya nubwo ari igisekuru gitunganye ariko bo bazagenda mu gisekuru cya Mesiya mu gihembwe n'ikindi gihembwe mu gisekuru cya Mesiya ibyo bihe birindwi n'ibirangiriramo hazahita yinjira igisekuru cya munani mu gise aricyo gihembwe cy'iteka muri ako ka mwanya umuzuko uzahera ko ube wabapfuye basinziriye abera bo mu bihembwe byatambutse haravuga hatwite iki gihembwe cya karindwi rero kizaba gikomeye cyane igisekuru cya karindwi tugomba gucamo kizaba gikomeye cyane kuko ni igisekuru cya nyuma kizihuza n'igisekuru cya Laodikia kizakomeza kikabamo ingorane n'intambara zikomeye cyane hazabaho ibintu byinshi bizaza twategereza ko bidashobora kuza ariko ni kimwe neza na bya bindi byabaye mu gisekuru cya karindwi ariko mu buryo bw'akahe kagufi 74 cyari gihembwe haje kandi gukingwa ikindi gihembwe hagaragaye kandi ikindi gihembwe cya karindwi agahembwe gatoya ko mu gisekuru cy'ubere ikomeza imfuruka ndimo ndasoma ibi kugira ngo igihembwe cya karindwi kirarangiye mu buryo bugufi aho tugomba kubona tubabwaho no kurangira ku icyo gihembwe cya karindwi gito aho dutangira guhura n'iteka mu gisekuru cya munani aho niho Imana izakorera ibintu bikomeye aho niho izatangira ubumenyi bw'ibintu byinshi bitagombaga kubaho mu kindi gihe cyatambutse icyo gihe tukirimo ubu narimo nsoma ikintu ko tuzatahura igihe twasomye ubu butumwa none tugomba gusobanukirwa ibintu byo umwuka w'Imana ari maraduha Mose yasohotse ari mesaje wa dispensation ariko umwami aramubwira ngo ntiwinjire mu gihe cy'isezerano uzahagarara yabimubwiriyeho mu gihe nyacu yego yaciye mu bihembwe bitandukanye ariko Mose ntiyari anazi ko azashushanya Kristo Mose ntiyari anazi ko azakubita urutara akarukomeretsa aho kurubwira akarukomeretsa atakaza umugisha w'ijambo ryo kuvuga bikaba ahera ko ashyiraho urugero rw'ikintu atarazi ariko Imana yari ibizi igihe umwami Yesu yaje
yarimo atangira ubukozi twe turabona ko yagiye amenyekanisha ibintu bimwe mu buryo bugenda bukurikirana ndetse amaze no kuba adopte amaze kuba adopte kugira ngo agane i Yerusalemu aje ku musaraba turabona va ibyo by'amaraso arimo asenga asaba ngo bishobotse icyo gikombe kimurengane que tenía que morir pero no la clase de muerte. Yarazi ko azapfa ariko ntiyarazi ko azapfa muri mwene ubwo rupfu. Ibyo ni Branham bitubwiye. Yarabizi ariko ntiyarazi ko azapfa muri ubwo buryo. Yesu umuhanuzi kandi w'Inazareti uvuze ubwo buryo. Yabisobanukiwe amaze kuba adopte. Antes no. Mbere cyangwa nyuma. Yari yarabaye. Yari yabaye adopte. William ari cyo tubiye tugomba kumenya. Kakimenye aratubwira ngo adopsiyo yo mu mwuka ni igihe umuntu abona umuganura akavuka ubwa kabiri ni adopsiyo mu mwuka mu butumwa uzasaba azahabwa uzabibona mu butumwa bwinshi cyane impumuro zize mu ijuru aravuga ngo hariho adopsiyo mu mwuka hariho adopsiyo y'ubukozi nako adopsiyo y'ubukozi aratubwira ngo tugomba gukora ibintu neza uwo muntu nabikora nabi ntazaba adopte mu ubukozi bwe rero habaho ubukozi buba adopte ubukozi nabwo buba adopte akatubwira rero ngo hariho umwuzuro w'ijambo kandi akatubwira ko hariho rero na adopsiyo y'umubiri ariko guhindurwa ibyo ni ibihembwe rero tugenda ducamo twebwe kandi biraho mu butumwa rero umwami Yesu Kristo yabaye adopte ariko ntiyari yabaye adopte mu mubiri aho ngaho eso fue después byabaye nyuma aho amaze guhabwa ubwiza rero tugomba kumenya igihembwe turimo tukamenya nico umuhanuzi arimo ahabwa muri ico gihe arimo agiherebwamo kuko twebwe tugomba kumentauri ico gukorwa umuhanuzi rero asobanukiwe ko ari Mose na Eliya muri we ico gihe byarahindutse cambió el uso de muchas cosas. Yahinduye imikorere y'ibintu byinshi. Agenda yagukakura akura. Twebwe twibonera. Mu ijambo yabaga atubwira ku rupfu rw'ubukozi bwa Mose na Eliya. Muzabisanga mu butumwa bwitwa urestora ibintu byose. Aravuga ngo n'umwana w'Imana wamaze kuba transform. Ariko atubwira inshuro nyinshi. Ko tugomba gukataza imbere ni gute Imana yamuhishe natwe ikaduhisha ko yagiye mu buryo yagiye rero yasobanukiwe muri iyi minsi ya nyuma hari ibintu yasobanukiwe nyuma uzabisanga muri ubutumwa bwitwa kubw'urukundo rw'intore yaravuze ati Imana yamuhaye agahe gato we yahawe kamwongera ngo arangize umurimo natwe rero duhawe agahe twongerewe twongerewe agahe natwe twebwe muri iki gitabo turimo twiga igihe twongerewe igihe cy'ubuntu muzabisanga muri icyo gitabo William yavuze muri za 63 kageza none ngo turi mu gihe icyo 77 ngo ni igihe cy'ubuntu ariko Imana yamuhaya akandi gahewe kuko aho hariho utundi tuntu duto mu gisekuru aricyo twe turimo ni muri bene data twebwe icyampa tukemererwa gusobanukirwa ko natwe twasoma ubutumwa bwa 77 muri za 94 z'ukuri umwami niyo bivuze ariko bitari podemos estar dándole una interpretación tutayobowe n'umwuka wera ngo adufate twatanga ubusobanuro butari ubutumwa ndimo mbabwira mu bushake muzabona yaravuze ati gahunda y'Imana yagereranywa na filime y'amashusho imwe ya kera itagira amajwi y'amashusho gusa wareba ukabona ibintu ariko nta majwi ukabona bigendo wanaseka ariko nta na kimwe wasobanukirwa watekereza gusa ibirimo biba wabitekereza gusa ariko iyo filime bakuyemo mute bakareka amajwi akumvikana wumva byose ugasobanukirwa
iyi ijwi barishizemo usobanukirwa igihe ukamenya icyo filime isobanuye n'ubuce n'ubuce bugize filime iryo nijwi ryo guhishurirwa iryo nijwi rya message yagiye azana muri buri gihembwe ariyo mpamvu abantu bagiye basigara mu bihe byasigaye inyuma kuko basigaye bareba gusa mu bihembwe ima umuhanuzi yatanze mu gisekuru umuhanuzi yatanze ibyo yatanze muri ibyo bihembwe bya kera bigeze mu mwaka w'ibihumbi bibiri ukaza ukageza none twahasanga imikoranire na Israel ami Israel njye ubwanjye byaranyobeye sinabyumvaga ati mugomba gukora muri ubu buryo mukambara muri ubu buryo njyewe nkumva bitarimo bijyamo simbishobora ariko tugakora muri ami Israel nyuma tugenda dusobanukirwa ko ari igihembwe nyuma haza emapu iyo hatangiye igihembwe hariho abantu bamwe Imana ikoresha cyane bagahita babyinjiramo bihuse abandi bakaza nyuma abandi bakaza nyuma irembo ryakingutse igihembwe cyakingutse barangiza kwinjira abantu bakinjira bagakomeza bazamuka mu gasongero kibuye abandi bagenda basigara abandi bagasigara uwo ni umurimo w'umwuka wera rero icyo gihe twe dufite filimi irimo amajwi dusomeha muri ubu butumwa ni ubutumwa ku itariki 12 ku munsi wa kabiri mu kwa gatatu muri Austin tugiye kuri Yakobo igihe yasabye ngo ajye kumuzanira Benyamini igihe yaje ngo yihishurire Israheli habanje kubaha igihe cyo gutegereza ngo turavuga kuri 2017 hazabaho igihe cyo gutegereza hazabaho igihe cyiza kuri Efurayimu ariko ishusho n'urugero rw'itorero ry'umwami Yesu Kristo ariko ashyizeho Efurayimu ntashyizeho itorero ndetse mu yandi magambo tugomba gukoresha neza aka gahe dufite twavuga tuti ngo ni nk'icyuho nimurebeho yadushize uwo mwaka aho yawushize igihe yatwohereje muri Afurika Tirso niwe watangiye kujya muri Afurika muri 1998 Tirso yagiye niwe watangiye atangira muri Afurika 1997 William yari yaravuze ubutumwa muri Haiti avuga ku kuyoborwa aravuga ngo kuyoborwa k'umwami ni ukuvuga ngo ubutumwa n'ubw'iburengerazuba ntawe ugomba rero gufata ibitabo ngo ajye i Burayi no muri Afurika njyewe nagize amakenga nabikubwira imbere ya bene data ariko ati bene data Tirso yagiye muri Afurika ndamubwira nti ni byiza yaba Tirso yarabajije mwene data William ijambo kurinda ijambo nyuma y'imyaka mu bihumbi bibiri tugiye muri Afurika amafaranga aratangwa umuhanuzi ubwe ashyigikira mwene data Miguel muri Afurika aravuga ngo mujyane ubutumwa muri Afurika kuko aho hari intore icyo cyari ikindi gihembwe iyo yari iyindi saha cyari ikindi gihembwe cyari gitangije ubwanje nakoze hafi ingendo hafi 30 ariko mbere twari dufite ubwoba kuko ngo nibyo muri Amerika Latine gusa ariko Imana iraduhumura mesaje agenda akura natwe tugakura mu guhishurirwa dukurana nawe dusobanukirwa rero ibintu bimwe rero twebwe tugatahura igihe gutahura igihe ni umugisha ukomeye cyane kumenya aho uri mu gihe biguha gihamya n'umunezero bikakwemerera kubaho mu gisekuru kiriho ukabaho ijambo ndibuka umurongo uvuga ngo tubeho mu munezero tunezerwe yakoresheje iyo nyito ngo tunezerwe yaravuze ngo turi mu gihe turimo tunezezwa n'umugisha tunezezwa ku rupapuro mwabirebaho 117 aho wahavuga uko ndetse kuri ubundi wahasoma 117
turimo turanezezwa n'umugisha n'imigisha yose ihari hari handi havuga ngo mu cumba cyo hejuru turimo turanezezwa iki ni gihe cyo kunezezwa uyu mugisha ngomeze nsoma hangaha En uno de esos viajes a África, mu rugendo rumwe muri Afurika twaciye muri Argentina la familia Rodríguez me comentaron muri Argentina barambwira muri Argentina ngo muri data Rodríguez bari umurimo ko ndavuga 2067 muri data William yari yabategetse gushaka uko bazagira inama na barabi yari ashaka kuvuga na barabi twicaraho dukomeza kurya tuganira nabo tuvuga ibyo tuvugana nabo ubukozi bwa Mose na Eliya tuvuga ibyo creíamos que era que eso sería de alguna manera twizera ko bizaba mu buryo buri bwose ariko mu mwaka wa 2016 habinama ya barabi arababwira ngo natumwe n'Imana simfite umwanya wo gutakaza haba ari ku Bayuda no ku Banyamahanga hari cyabaye dutangiye kubona kureba muri ubwo butumwa nyuma yabyo ubutumwa bwa mbere 2017 murabona ari ubutumwa agenda avuga kuri Israeli avuga kuri Israeli biraho bene data ndashaka kubabwira ko habaho ibihembwe umuntu uzegye atera intambwe mu gihembwe twebwe gusobanukira ibyo twagize umugisha turaho turimo tureba gusa arimo abwira abayuda ku matariki adasanzwe twe ntabwo ari ngombwa ngo tuyahanga amaso umuhanuzi yaciye mu bihe by'umwihariko niko byagenze nyuma aragaruka aratubwira ngo nahawe agahe kandi aravuga ngo nihirwe kuduha kuba yaraduhaye ubutumwa butegura umugeni atubwira ikindi kintu ngo Imana yamuhaye igihe cyo kurangiza asoza umurimo none nabaza niki tuye dukora ubugura ngo dusoze umurimo twebwe turimo turabona ubuhamya nje mbivuze ko narimo ntekereza kuzaja muri Congo nzaja n'ubutumwa bwinshi kuko mu matorero yo muri Congo niho harimo ababaranamu benshi cyane nagezeho igihe kimwe dushyiraho porogaramu muri televiziyo twashaka kujayo ariko Benji aravuga William yaramutegetse ngo shira Yosefu ibi kandi umubwire ngo ndi ni njyewe so yavugaga mana yera rero ababaranamu no kubareka mu mutuzo niko natekereje aho ari ikintu gihari kandi yaratubwiye ngo agende aje gutanga ubuhamya ku Bayuda ibyo bintu umuhanuzi akora ibintu yayobowe una reunión de pastores dos reuniones na maya pastor inama nkebyiriza ba pastor twumvise byo William yavuze ngo umuhanuzi yohere Eliya yohereje umwami mu rwandiko aho ari ubwira ubukomeye aho Eliya yatumye urwandiko ku mwami no guhishurwa Eliya azi uko akora ibintu byinshi mu gihe nyacyo cyabugenewe ibyo nibyo nshaka ko twe twatahura tukabyisangamo turi mu gihe ngicicyuho uyu munsi ku bwa gahunda y'Imana umubiri w'inyamura handi turi kumwe natwe ufite ubutumwa bwitwa ngo ngwino urebe wabibona ni ubutumwa bwavuzwe kera ku mucyo buranama atagihari ariko uyu munsi turi ku iherezo ry'icyo gihembwe mu buryo bugufi ntabwo ari icyo gihe n'ubu imyaka 20 n'ingahe imyaka nka 40 yari yaratubwiye muri ubwo butumwa ko nyuma ijambo nirimara gutangwa ijambo nirimara guhishurwa n'umubira hakenewe ko wa wundi neza wari muri wa mubiri w'inyama aze uwo nguwo atumenyesha ijambo none uyu munsi wa mubiri ntawugihari w'inyama ariko wari mu mubiri w'inyama ubwe ari kumwe natwe mu butumwa mu mavideo niyo mpamvu tuzamwe tugaterana tukagenda dusobanukirwa nijoro twarimo twiga dusenga hari ikintu ufite cyo kubabwira mwe data Yoheri yavuze mu isomo ryiza muri ubutumwa
abakozi b'Imana bakomeza kugira ubumwe bw'umwuka n'umurunga w'amahoro igihe cyo kugarura ibintu byose hari ikintu hangaha niba kuza kwa mbere kwaragize integuza kuza kwa kabiri nako kugomba kugira integuza niba harabaye Eliya hariya hagomba no kuba Eliya ahangaha utegura kuza kwa kabiri nyuma ibyo yavuze byose ku bijyanye no kuza kwa kabiri kwa Kristo cyane cyane kuva mu 1963 ukakomeza nubwo yavuze muri 1963 mbere ugomba kubifata ariko ukabigendera ku muco w'ibyo yavuze 1963 ugakomeza n'inyigisho munyihanganire ndabibabwire nabajije Miguel turi muri biro mbajije Miguel William aransubiza Nari nabajije kubijyanye n'imyaka irindwi igaragara mu gitabo cya ibyumweru 70 bya Daniel igihe namubajije ahita asubiza aravuga ngo byose ibyo Branham yavuze mugomba kubirebera mu mucyo w'igitabo cy'ibimenyetso birindwi kuko aho niho hariho umucyo mwinshi kuko aho niho yari ari mu gihembwe neza cyo gutegura kuza kwa kabiri kwa Kristo rero twebwe rero nibiki birimo bitubaho dusoma ubutumwa bene data kandi hariho n'ibindi bintu nababwira nizera ko umuryango umwene data banyumve banyihanganire mwene data dushimira cyane inshuro nyinshi yambwiye ibyamubayeho hari ibyamubayeho yifuzaga kugenda akora ingendo hamwe na mwene data William buri gihe ariko yarakora kandi akora mu gipolisi nta mwanya yari afite abaza William icyo yakora William amubwira icyo kuvugana nabo kugira ngo bagusezerere mu kazi nk'uko nuko mwene data Humberto aragenda arababwira ajya gusaba randevu kugira ngo bamusezerere mu kazi ati ukora iki turi umupastori se njye icyo nkora umurimo wanjye ni igihe marayika w'umwami yaje ni njye ujya kuzana marayika nkamufata marayika ngatwara igikapu cya marayika wowe ugendana na marayika yego ni njye we umutumira kandi nkamutwaza n'igikapu bahita bamwandika urupapuro ati umusazi urasezerewe babishyiraho igikumwe ibyo ndabibabwiye ngo kuko twe dufite ubutumwa buciye bugufi cyane bworoshye buciye bugufi kuko niyo mpamvu Imana yatwemereye za teofaniya ngo zijye zibuduha burakomeye buragoye mu buryo butumva muri icyo gitabo Martin ndebera muri iki gitabo umwanya urimo urashirana arimo aravuga ngo umuntu mu bwenge bwe uko bwaba bukomeye ntashobora kubumbura ubutumwa aho buhurira igisekuru na dispensation nta bwabwumva hagomba teofaniya twebwe tuvuga ibintu biri mu butumwa ariko ubutumwa bwagaragara bworoshye kandi bufite ubwina bukomeye turabwizera turabukunda turimo turabusobanukirwa ariko bushobora kuba ari ubuntu ubutumwa bukomeye cyane ni ibintu birimo bihishurwa kuko kuvuga gusa ngo tuzi izina ry'iteka ry'Imana ibyo ni ibintu bikomeye kuruta ibindi byose bigoye teolojiya n'ibibaho byose ariko kuri njyewe tubijumva byoroheje rero dufite ubutumwa bworoheje cyane ariko Imana itwemerera kugira kuyoborwa na teofaniya kugira ngo tugende dusobanukirwa ibihembwe n'uduhembwe tugenda tubamwo n'ibyo turimo twinjiramo rero ubu turiho mu gihembwe ndasaba umwami amfashe kiranuke kugira ngo nkomeze nkore ibikurikira turi mu gihembwe aho twahamagariwe ubwo tugomba kugira kuyoborwa gukomeye cyane ariko ubumuntu kuko muri data yadusomeye yoheri ubumuntu bwacu butwinjiza mu bintu by'umubiri dusomye ibyo muri data yoheri yadusomeye bamwe baravuga ngo nduwa Pawulo abandi ati nduwa Apolo hariho ibyanditswe bisobanura bivuga ngo abo ni inzitwazo z'umubiri ibyo ni ubusobanuro bw'umubiri mwene data William yita kino gisekuru igisekuru cyo kwezwa igisekuru cyera igisekuru cyo mu mwuka kitarimo iby'ubunyamubiri umubiri njye rero nshaka gukomeretsa kanaka na kanaka
gukomeretsa mwene so ibyo byagaragaza ko uri mu manuka uri mu manuka umuyobozi n'umwuka wera icampa umwuka wera ibintu byose bigomba birimo birajyana no igihe cyo kwitegura iyo ni iyindi ngingo iki ni igihe cyo kwitegura cy'imyitegura mu butumwa bwitwa jambo wambaye umubiri mu butumwa bwa 92 aravuga ngo aho arimo aravuga ikintu kigaragara ko ari cyiza kandi Imana iradufasha icyo cyanditswe kiravuga ngo nta muntu n'umwe mu bunyamuntu bwe kuba ari umuntu wabasha gusobanukirwa ubu butumwa urumva ibyo muri data tusomeye ntabwo ari ugusoma gusa ubu butumwa Miguel anyihanganira hari igihe nashaka kubabwira ibi mensaje ubutumwa la señal del reverendo Branham bwa Branham bwitwa ikimenyetso kuri papuro rwa 22 aho nka 23 ahitangira hariho ibivugwa hariho hermano Branham undi wabwiye ngo ndeta Branham ngo Branham ndize ubutumwa bwose aramubwira atari ko uko si ukwizera ubutumwa uko ni ugusoma ubutumwa gusa kwizera ubutumwa n'ukuvaho ubutumwa ugashira mu bikorwa ibyo ni ibindi bintu rero kuyoborwa n'ijuru n'Imana turasoma ubutumwa tukabushyira mu buzima bwacu bukagaragaza imbuto twera nk'uko Imana ishaka mu gisekuru bikorwa rero bugenda bukura tugenda dukora kugeza tugeze mu gihagararo cy'umuntu ushitse rero gusoma ubutumwa rero ugusoma ugasoma n'umwo gasanga ugiye gusobanura ubusobanuro buri hanze y'igihembwe ndashaka gusoma aha ngaha bene data haravuga ngo muri ubu turareba umurongo haravuga ngo arimo aravuga ijambo ryambara umubiri mu mubiri w'ibanga ijambo rizana umwuzuro isezerano ryose ryatanzwe dutegereje umwuzuro w'amasezerano yose y'Imana hehe mu mubiri we w'ibanga kandi biciye mu mubiri we w'ibanga w'abizera ugizwe na buri umwe wese mu ntore abo nk'uko Pawulo yavuze mutagatifu muri bari abapasiteri abigisha bamwarimu abapota rero biciye mu mubiri we w'ibanga yazana ugusohozwa kw'ibyo yasezeranije we iyo bivuze kukuzana ijambo ijambo ngo rihishurwe hariho ubukozi bw'umuhanuzi kuko ijambo ntirishobora kuza mu bundi buryo bidaciye mu muhanuzi neza neza cyane biragaragara kandi birasisuye nuko rero ibintu byose agomba gukora ibintu byose umwami agomba gukora inkingi y'umuriro marayika w'isezerano ibyo azasohoza muri iki gihe cy'iherezo azabisohoreza mu itorero rya umubiri we w'ibanga ari wo yashyizemo ubukozi butandukanye mu mubiri w'ibanga yamaze gushyiramo ingingo zitandukanye z'uwo mubiri w'ibanga abo bose bafite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama nuko rero inkingi y'umuriro ariyo mana ari we Yesu Kristo inkingi y'umuriro yafata umwe muri abo bagize umubiri w'ibanguwo kuko yacungujwe n'amaraso y'umwami Yesu Kristo nuko rero yafata muri abo ngabo umwe kugira ngo uwo ashaka kugira ngo asohoze ikintu runaka yanafata n'abandi nabo bagasohoza ibindi bintu biciye muri bo kandi akaba yafata n'uwundi abandi nabo akabasohorezamo ibindi bintu bagasohoza bose ibyo yasezeranije umubiri w'ibanga bagasohora ibikomeye cyane yasezeranije mu mubiri w'ibanga ubu ni ubutumwa bwiza rero arimo aratwereka ukuntu Imana ikoresha abantu kugira ngo bakoreshe ibikorwa bimwe mu itorero ry'umwami kugira ngo barangize gukora igikorwa bitandukanye no kuzana ijambo biratandukanye kuzana ijambo no kugira ibyo ukora biratandukanye tugomba gusobanukirwa buri umwe wese muri twe kugira ngo dufashikanye no gusobanukirwa umugisha dufite imbere yacu w'igihe iki ni igihe cy'imyiteguro cyo kwitegura
yavuze ko tugomba kuba turi mu mahoro ubutumwa yise bunze ubumwe bari hamwe mu cumba cyo hejuru yaravuze ati kugira aho mu cumba cyo hejuru ngo bahabwe umwuka wa Pentecoste kuri uwo munsi wa Pentecoste umwami yarazi umunsi umwuka wera azaziramo nta wundi wari uzi bose bari bari aho bunze ubumwe bizeye ikintu kimwe bafite kwizera kumwe kwa Kristo bafite urukundo icyo ni ingenzi icyo ni igihamya ko ari abigishwa icyo niho abisi bazamenyera ko muri abigishwa banyu ko turi abigishwa be nitugira urukundo n'ibyiringiro ibyiringiro by'Imana yasezeranije haba ari ukuza k'umwuka wera kimwe n'ubugingo bw'iteka kandi bari bafite amahoro aho mu bugingo bwabo Kristo yaravuze ngo amahoro yanjye ndayabasigiye ahakomeze avuga ahakomeje avuga bari bafite icyiyumviro kimwe batekereza kimwe bose barimo batekereza kimwe barimo bategura ubuzima bwabo kugira ngo umwuka wera meta cyangwa se intego kwari kugira gute kwari kwakira umwuka wera no guhabwa kuvuka gushya meta yacu ni uguhabwa umwuzuro ariko guhura kwa conscience zombi ijambo ry'umubiri yaravuze ngo tuzabyibonera ikibazo nk'iki mwebwe muri zera ko muzabona abapfuye bazutse n'abafite ijambo ryabaye umubiri muri bo nibyo birimo bitanga nibyo bije bene data ubwo se waba umuhanuzi bibiliya iravuga ngo tuzagira ubwo tuba abahanuzi ntabwo ndimo uvuga ko ndi umuhanuzi ariko bibiliya iravuga ngo tuzagera ubwo tumera nk'abahanuzi dufite conscience zombi ziri hamwe twareba rero tukabona ubwo ni ubwira Imana izasohoza kandi buri hafi cyane biri hafi cyane rero ibintu bibasomeye ku bijyanye n'ibikoresho ibikoresho no kuvuga ngo abantu Imana irimo ikoresha asome haravuga ngo ntabwo ari ukuvuga gusa ngo nizeye ubutumwa nizeye ubutumwa ibyo ni ukuvuga gusa ngo warasomye ubutumwa Amen. Imana izatwemerera ibyo. Aho aravuze ngo ni data William kugira ubuzima bw'ijambo uko ijambo riba umubiri muri wowe. Ijambo riba umubiri iyo ryagaragajwe bikava imbere bikagaragara inyuma ubwo nibyo wasobanukiwe nibyo ushyira mu bikorwa iryo ni ryo jambo ryabaye inkarine wowe uzagenda ugaragaza icyo cyiyumviro cya Kristo kwihangana kwa Kristo urukundo rwa Kristo kuko Imana igira ibikoresho ibyo mbibabwiye ibyo bene data ayo ni amasomo tugomba kubabwira twumvise imirongo irimo iratubwiraho hariho ingingo tugomba gusobanukirwa intore se ya nyuma yarinjiye ntirinjire tugomba kuvuga ubutumwa bwiza ntawe ugomba kubwiriza ibyo ni ibintu biraho kugira ngo Imana iduhe gusobanukirwa none si abantu bazahindurwa aha bari hehe ninde uzabahishurira ubwo bwiru ni twebwe bene data ariko turebe ijambo muri uburyo bukurikira mwene data William Soto Santiago aratubwira ngo hari byabaye igihe yagiye i Yerusalemu mbere yagiye i Yerusalemu aragaruka nyuma yoherezayo Migeli yaravuze ati Cuando yo fui a Jerusalén estaba prometiendo otro viaje. Igiye Yerusalemu yasezeranije ko azasubira urundi rugendo. La forma de vestir ya. Ati njye ndabwo nahanze amaso kuntu abagore baho bambara.
sinanarebye ukuntu barabi babo bameze n'ukuntu bakora ku nkike y'amaganya oya sinarebye uburyo ubupagani bumeze aho ngaho oya njye narebye nabonye ijambo kandi ijambo riravuga ngo Imana izahindura imitima yabo kandi ijambo riravuga ngo bazasobanukirwa kandi n'abantu abo ngabo nibo babo kugaragariza urukundo niyo mpamvu yabonye ijambo uko niko imyifato yo kuyoborwa n'umwami twebwe rimwe na rimwe tureka kureba ijambo n'ingorane zibera ijambo riravuga ngo ihema yabonye ririmo rikorerwamo ukwigaragaza kw'imana k'umwami kwigaragamo imana rero iduhe ukuyoborwa mu buryo budasanzwe kuko ibintu by'imana bitangwa mu guhishurirwa rero ugomba kubyumva mu guhishurirwa none kuko nta na kimwe cyatanzwe mu buryo bw'ubwenge nta na kimwe cyakumvwa mu buryo bw'ubwenge rero gusoma Salmo 46 Zaburi ya 46 cunaho ngaho harabangwa mucheke nuko mutuze mumenye uwo ndiwe ni Zaburi ya kangahe mutuze murebe ati ni mutuze orandole al Señor musenge musaba umwami abemerere gusobanukirwa la profecía decía ubuhanuzi buravuga que una estrella saldría de Israel ko inyenyeri izagaragara muri Israel kubara 27:17 aravuga ati n'uwo muryango wa Yesayi nyuma aravuga ati umwari azasama indabyare umuhungu ahandi haravuga ngo nzahamagara umwana wanjye ave mu Misiri hariho ibintu byinshi cyane kandi byose byasohoreye muri Yesu mu gihe cyabyo byagenewe no mu buryo bwabyo byagenewe bidahabanye bitavuguruzanya bitavuguruzanya bidahabanye byose birasohoza rero twe twumvise mu mwaka w'ibihumbi bibiri twumvise havuga ngo byashoboka ko wa nyuma yaba yarinjiye harabura gusa kuvuka ubwa kabiri nyuma twumva avuze ngo umwana w'imana nabatizwa akavuka ubwa kabiri aho byamufata kuvuka ubwa kabiri agacaho umunsi cyangwa amezi cyangwa imyaka aravuga kandi intore ya nyuma ishobora kuba ari umwana uzavuka w'uruhinja twumva kandi avuze ati yaba ari umwe uzaza nyuma aravuga ati cyangwa se yaba ari umwe ukomeye w'ingenzi yaravuze ati uwa nyuma ashobora kuzaza igihe cya sikwizi cyo gukandwa bizasohora bite ntituzi uko bizasohora ariko rero njyewe ufashe akamanyu kamwe gusuka kihambiriraho ukagumana ako kamanyu kamwe gusa rero ugomba gusaba umwami nasohoza ibyo azagenda asohoza imana izagenda ibitwereka byose neza uko niko imana ibigera ibikora mu gihe cyabugenewe no mu gihembwe cyabugenewe yaratubwiye kandi ati ko umwami Yesu Kristo azava ku ntebe y'ihongerero niduhindurwa ati niduhindurwa intore ya nyuma izaba yinjiye kandi yaratubwiye ati marayika kugira ngo abe adopte azaba yaramaze kurangiza umurimo intore zose zizaba zamaze kwinjira ibyo nabyo yarabivuze William yaratubwiye kandi umwami Yesu Kristo byashoboka ko mbere yo kuba adopte ku musozi wo guhindurirwaho byashoboka ko intore zose zari zamaze kwinjira kandi nigito kirimo gikorwa muri iki gihe rero uko imana ibirimo ibireba uko imana irimo ibigaragaza uko imana irimo ibisohoza ndetse Yoheli yadusomeye umurongo nanjye nawuteguye ngo nsomeho undi mugabano muto kugira ngo tubashe kugira icyo turebamo Imana itwemerere kugira ngo tunezezwe n'imigisha tugire umunezero tunezezwe n'umugisha dukore umurimo ushikamye w'ukuri ukwiye mu gihe hagiye kuza umwuzuro wacu ku itariki gatatu mukwacu eshatu mukwa gatatu ahitwa muri Brazil nta matariki batanze ahangaha yaravuze ati aha ndasoma ibyo bashize muri iyi mirongo Yoheli yayisomyeho hari ibyo nabaye nkusiga ku ruhande ibi nabonye ko ari iby'ingenzi cyane nshaka kongera kandi kubisoma
Dice. Aravuga ngo. Ai eta. Algo que él no cita ahí de ese mensaje. Murongo, que lo murongo, quería leer despacio, creo que es cuando él dice que varios grupos aratubira ko amatsinda menshi azakanguka azitaba yitabye impanda imwe akangurwe niyo mpanda imwe mu butumwa bwitwa kugaragaza ibihe se me borró la parte resaltada lo oímos varios grupos van a despertar twarabyumvise haruzaboneka amatsinda y'abantu menshi azakangurwa n'ijwi rikomeye ry'impanda nirihe tsinda ribura ngo naryo rikanguke ubutumwa nibwo buzakora byose aho atubwira ibintu cyiza cyane muri icyo gitabo muhanyereke hari umuntu wasomye avuga ngo avuga ngo bari mu cyumba cyo hejuru batavuga ubutumwa igihe bari mu cyumba cyo hejuru ntabwo barimo bavuga ubutumwa bari mu cyumba cyo hejuru ntabwo bavuga ngo bajya kuvuga ubutumwa bagombaga gutegereza iki umwuzuro w'umwuka iyo niyo mpamvu rero dutegereje umwuzuro w'ijambo ariko nimwitegereze abigishwa ba Yesu babwirizaga bate babanje kubwiriza bati amadayimoni arimo aratwumvira mu izina ryawe bo barimo bavuga ubutumwa bari bafite ubutumwa runaka William aratubwira ati kugira ngo hatangire hatangizwe neza dispensation shasha kugira ngo mu bundi butumwa aravuga ngo kugira ngo dispensation ishyirweho neza ubutumwa bw'iyo dispensation hari hakenewe ibyo by'ukuri natwe bene data kugira ngo hashyirweho neza neza dispensation mwuzu aravuga ngo umugeni atangaza ubutumwa bw'ibihano ibyo wowe nanjye tuzabwiriza nitwamara kwambikwa twamaze guhindurwa tuzabwiriza ubutumwa bw'ibihano by'ukuri icyo dukeneye ni umwuzuro kuzuzwa ijambo birabizana yego ariko ubu turi mu gihe cyo gutegereza ubwo n'ubu harimo hagenda hakanguka ayandi magurupe ayandi matsinda byose ibyo hari icyo byashushanyaga rero qué aparente contradicción ninguna hermanos es entender ese hari gihabanye n'ikindi hari kivuguruza ikindi oya oya ntibivuguruzanya namba hari umurimo ugomba gukorwa kuko ijambo riratubwira ngo abantu bo mu madini nibatangira kwakira ubutumwa igice cyo gushika kizaba kigeze ibyo ni ubutumwa muri za 90 na nimubona abantu bo mu madini barimo baza William aratubwira ngo benshi bazaturuka mu madini za Assemblée de Dieu n'ahandi hazaba ari ibintu bikomeye icyo kizaba ari cyo gihe neza cyo kuza ndabona ko mwene data Miguel umwanya we munini awugira ku itorero ashimangira itorero abemenyesha ubutumwa azakomeza kuzageza igihe amadini azakira ubwo butumwa azakomeza atyo turabona rero ko na mwene data Benjamin yamuhaye umurimo ukomeye arimo arubaka ihema kandi mwene data William yasabye Miguel kwa musengera kwa musiga kuko yari afite umurimo ukomeye azakora imbere muri uwo murimo we harimo ibintu bimwe n'ibindi azaba arimo akora hariho inshingano yahawe hariho ibindi azagenda akora anazi twe tutamenyeshejwe turebe muri iki gitabo nko kuri 53 duhereye aho dusoma igitabo cyo kugenzura ibihe ku rupapuro rwa 53 ni imbere yaho buke hafi ya 70 mu butumwa bwitwa kugenzura igihe ni umugabane w'uwo murongo muri iki gitabo cyitwa kugenzura igihe reka turebe bihera he aha ni ubutumwa avuga ngo atanga ibintu ntasobanure avuga ibintu ntabisobanure cyane ni kuri 52 se
Sì, dice, busca la parola explicar. Ndebera aho avuga ngo kubisobanura. Ni kuri la 65. Miren lo que hay aquí. Mira, 65. Tremendo. Ni muri bijambo rira hari komeye cyane. Mira. Gracias, Martín. Rakoze cyane mwene data Martín. Entonces, cuando llega, dice la mitad de la página, Haravu, cuando llegan ciertos momentos en que la fe tiene que ser probada, ngo kwizera kw'abantu gupimwe kugira ngo kugaragazwe niba ari kwizera kuri negative cyangwa positive. Icyo gihe aba ari igihembwe gikomeye mu mateka y'umuntu. Turabona cya gihe ba bandi batangiye kwigendera mu gihe cya Yesu Kristo n'uko yabasubije. Porque los que se levantan con una fe negativa, kuko entonces kwizera kubi batangiye kurwanya umurimo w'Imana ntibasobanukiwe gahunda y'Imana ntibasobanukiwe uko ibintu birimo bigenda bikurikirana n'impamvu bigenda bikurikirana batangira kunegura no kuvuga ibintu bikuru ibyo byose. Noneho rero ikiba haba nka bya bindi byabaye igihe Yesu yabonye abantu bari bafite kwizera kuri kuri negative, ababwira ijambo rizagaragaza ko ari abatari ko ari abatizera. Arababwira ati utarya inyama zanjye ngo anywe amaraso yanjye ntaguma muri njye. Barasitara kandi bari baravuze ko bizeye ariko ntibari bizeye. Iyo hageze igihe ngo kwizera gupimwe kugeragezwe kugaragaza niba ari negative cyangwa ko ari ukwizera kuri positive, icyo ni igihe gikomeye kuri uwo muntu. Aho ni muri Yohana 6:53 batangira kwigendera baravuga ngo iri jambo rya komenda waryemera ati birakomeye ibi nta wabyemera ibi nta n'umwe ushobora kubyakira. Niyo mpamvu basitaye barigendera. Hanyuma kandi bari yaramaze kugira abantu benshi nuko barigendera kuko hari ikintu yavuze ntiyagisobanura. Yohana 6:63. Noneho numvise mwene data Miguel yaratubwiye ngo aho William ko afite ibintu atatubwiye kandi biriho kandi atanatubwiye abibwira Miguel kuko yari afite umurimo. Umwami Yesu nawe yafataga Yakobo na Petero na Yohana arababwira ngo ibi byo ntimukagire ubundi mubibwira. None se Yohana azakora iki? Yari yategetswe guceceka, rero agomba guceceka. Yagomba guceceka. Rero by'ukuri hariho ibintu Imana yashize mu mutima w'umwene data Benji ariko kuki atabivuga? Rero umunsi umwe tuzabimenya. Iri hema rero ryabonywe ririmo rikorerwamo, mwese mwafashije kuryubaka, twese twagizemo uruhare. Iryo hema ryarerekanywe mu iyerekwa. Umwami azahaba ari aho. Tugomba gusobanukirwa. Hariho ibintu bimwe bigoye gusobanukirwa. Rero ibyo ndimo ngerageza kubabwira kugira ngo tubyende bifashe mwene data runaka. Aravuga ati hariho ibyasomwe, hariho ibyavuzwe, hariho birimo bivugwa ko hariho abantu bamwe bagomba kuzasigara. Mwene data, mu butumwa bwitwa La tercera etapa, la tercera etapa del séptimo sello. Igihembwe cya gatatu cy'ikimenyetso cya karindwi. Aravuga ati rya jwi rizura ryahamagaye Lazaro ngo ave mu mva niyo mpanda y'Imana. Ibyo byagaragajwe bishushanya mu munsi mukuru w'impanda, bivugira mu itorero mbere hanyuma ku ishyanga ry'Abaheburayo. Abaheburayo mu mwaka mushya bizihiza umunsi mukuru w'impanda. Iryo ni ijwi ry'Imana aho hatangazwa ibihano bigiye kuza ku isi. Habwirizwa umunsi wo guhora w'Imana yacu, hagatangwa ubumenyi bw'abantu bazabaho iteka ryose n'abatazabaho iteka ryose, hagatangwa ubumenyi bw'abantu bazahindurwa n'abazaca mu kaga gakomeye. Ibyo bizamenywa mbere yo guhindurwa. Ijambo ni ryo ritandukanya abantu rikabagaragaza. Ntabwo rivuga izina ry'umuntu ku giti cye, ariko rivuga ibintu bigomba gushyirwaho. Tugasoma ibigize mu bigomba kubanza bikabaho. Ni ubutumwa kuva mu 2000 bwaravuzwe. Rero bamwe batekereza ngo hariho bene data arimo binjira. Imana niyibizi kuki binjira. Buri muntu wese yaje mu gihe cye. Imana ifite uburyo bwinshi bwo guhamagara abantu benshi, ariko bose bakagira umukumbi umwe. Nimwumve
abasamariya imana yabahamagaye ite ara mu mujyi w'isamariya bahamagawe bate umwuka wera ni gute yakoze ku baturage bari batuye isamariya hariho umuntu wababwirije ninde Felipe ni Filipo se quien le predicó a los samaritanos abaturage b'isamariya nde babwirije ubu byutse bw'isamariya bwatangiye bute niki Petro yagombaga gukora no kujya kubarambika ibiganza gusa kugira ngo bahabwe umwuka wera. None se Petro kwa Cornelio yaregiye gukora iki? Kubabwira ijambo nuko babanza guhabwa umwuka wera. Hariho barambitswe isamariya barambikiwe ibiganza babona guhabwa umwuka wera. Naho kwa Cornelio ijambo niryo yabanje gutangwa bahabwa umwuka wera nyuma babona kubatizwa. Ku munsi wa Pentecoste byagenze bite? Mwene data William aratubwira ngo Imana igira uburyo inzira nyinshi zo gukora abaho abantu uburyo butatu abisamariya bafite n'ushanga rimwe abayuda nabo n'irindi shanga nabo bafite uburyo bwabo Imana ikora ibintu bamwe mu buryo bumwe bamwe bahamagarwa muri ubu buryo abandi bagahamagarwa mu bundi buryo rero byose bigomba gukorwa rero mu gisekuru cy'ibihe bisoza mbere yo gushika aho bitangira gukora ku mubiri muri icyo gihembwe rero biri mu butumwa hazabaho ibihembwe byinshi hakagaragara amatsinda menshi niyo se hari uwo muryango wese ugomba kuba hari n'abagomba kugaragara ubundi rero ugomba kuzuka n'abagomba kugaragara byose biri mu butumwa mu ntebe y'imbabazi ku itariki enye mu kwa 12/2016 narabisomyaho William aravuga ngo bamwe bazaba bari mu materaniro bameze nk'abacu nabo bazadufasha kandi baterane hamwe natwe ariko ku iherezo bazazuka nyuma ku mpera z'ubwami bw'ingoma y'imyaka igihumbi abaranga ko ari ab'ikindi gihe kizakurikiraho ariko marayika ni umugisha mu gisekuru cy'ibihe rikomeza imfuruka kusanya bagomba gukusanywa ibyo byose bishushanywa n'ibyigeze biba mureba ubutumwa bwitwa ngo byose bibanza bikagaragazwa mu ngero muri refre mu shusho igaragaza ikindi kintu biraho mu gitabo Petero ni gutegeye gushaka Matatiyasi hari icyo ari cyabaye ariko icyo cyabaye intumwa Petero aravuga ngo harabura umuntu umwe hariho ikibura ni baba bene Yakobo 12 kugira ngo bose babe 24 Petero aravuga ati hari ikintu tugomba gukora dusenge umwami agire uwo azana mushimangire kuko habaye kuyoborwa reba ku rupapuro rwa havuga ngo iki Imana ijya gukora ibanza kukigaragariza mu kindi cyangwa mu bandi hari igihe cyo gushiraho ingero n'igihe cyo gusoza izo ngero reka turebe ngo hari igihe cyo gushiraho ingero hakaba n'igihe cyo gusoza ibyo byari ingero kuko ibihembwe byisubiramo rero aho hari ikintu gikomeye rero twe ni ku rupapuro rwa 91 aravuga ngo hari wigihe igihe cyo gushiraho ingero igicucu cy'ibintu n'igihe cyo gusohoza ibyo byari byarareka mu ngero haba wigihe cy'ingero n'igihe cyo gusozwa kw'izo ngero hariho rero ibintu tugomba gushyira muri gahunda ubuzima bwanyu mugomba kubutunganya ntavuze mu buryo burambuye cyane abakozi b'Imana abashakanye abari mu rugo bubatse bagomba gutunganya ibintu mu nama za pasiteri mwene data William yatubwiye tugomba gufasha abantu tukabafasha mu buryo bw'ibitekerezo mu buryo bw'umutungo mu buryo bwo mu mwuka izo nzego zose tugomba kuzikoraho tuzishyira ku murongo umwuka wera rero agomba kutugeza aho tugomba gutunganya ibyo bidatunganye
nibihe tugomba gushira muri gahunda ikibazo kiza imana ikiduhishurire nibihe imana ishaka kubu podría sonar medio humano pero dejémoslo así ya kumvikana ngo aho ari ibintu bya kimuntu hafi ariko nibihe tugomba gushira muri gahunda tugomba kumvikana tukumvikana kuko kuyoborwa n'umwuka witeka icyo ni ikindi kintu gikurikira ibindi bizabaho rero inama iki giterane cyabaye giterane gikomeye kuva kuwa kuva ku kwisabato sabe Miguel mu cyubahiro cye cyose rimwe na rimwe iyo dukoze amateraniro y'inama ku cumweru ku mugoroba tugira akanama ko ku ruhande Miguel akatubwira ibintu birambuye n'abapasiteri b'abandi bibindi bihugu n'abandi n'abandi kuki mvuze ibyo iyo nama ni ikintu gikomeye cyane mu by'Imana iba yaduhaye William aratubwira ngo babandi 120 sibo bagombaga kumvikana cyane niba rya gusa 12 bari 12 nibo bagombaga kumvikana kuki kuko nibo bari abayobozi nibo bajyaga kubwiriza muri abo 120 harimo kandi gatsinda a ordenar nibo bahawe nibo bahawe inshingano natwe Imana tuyobore data Miguel za solamente pedir la unidad del espíritu tuyobore tukaje mu iteraniro tugasaba ngo habeho ubumwe bwo mu mwuka ni isengesho ryiza data Miguel ahora senga itsinda rero twaza hamwe tugasenga tugahoberana tugasengerana byaba ari ngombwa binakozwe bityo kandi aho yakabasha kutwereka ibindi bintu muziko mu iterane bimwe Yesu yarabiyeretse aho naho hariho ubwiru bukomeye bugiye kuza tugomba kumva rero ko hariho imirimo hariho inshingano zo muri ubwo bukozi ndanezerewe Imana yanyemereye gusobanukirwa umugisha uri muri mwe ni data Benji namwe ni data Miguel twebwe tugumi hagati mu ijambo dushigikire abagabo bombi tubafashe ibyo twashobora kubafasha dusenge kugira ngo Imana ibahe umugisha buri wese mu murimo yahawe byose bizatugendera neza ni data William yatubwiye mu butumwa bwitwa kuki bikunda kuba ku cumweru ndababwira ibyanditsemo nyihanganira icyo ngiye kubabwira ndabisomye nk'uko tuba tubigenza nonaha yaravuze ngo muri iki gihe byari byoroshye kugira ibice muri icyo gihe byari byoroshye kugira ibice bari kubwira Nataniyeli ni we wabanje guhishurirwa ni we wabwiye umwami uti uri umwana w'Imana kandi arakubwira ati uri umwisiraheli utagira uburyarya muri wowe abandi bari kubwira Petero bati Petero niwe ufite password mode pass urufunguzo rw'ubwami ubwo bari bagiye gukora ibici Imana iturinde ibici dukunde aba bakozi b'Imana tububahe Imana iziko tubakunda turabubaha inshingano zacu zibe zishingiye mu byanditswe dusenga tubasengera ngo Imana ibayobore Imana itwemerere gusobanukirwa buri umwe wese ari mu murimo we arimo ukataza imbere awuganisha imbere hari ibyo ndimo nsengera mumfashe nsenge Imana itwemerere gusobanukirwa kwe umuhanuzi yabivuzeho aba bakapiteni babiri abagabo b'ingabo babiri izi nkingi ebyiri Imana yihishuriyemo izi nkingi zombi Imana hari icyo yazerekaniyemo hari ibyo Imana yazerekaniyemo n'ubukozi bubiri bw'umugisha ukomeye cyane ndetse umugisha mwiza cyane umugisha ukomeye cyane ariyo mpamvu tugomba gusaba umwami ngo
atuyobore atwemerere gusobanukirwa duse mutasengere mugenzi we dushigikire umurimo w'ivuga butumwa kuko mwe data Migeri ibyo arimo arabona ko bikwiye nimba hari gikenewe ngo dusoze ihema ibyo buri gihe tuba twiteguye kubikora buri muntu wese asengere mugenzi we tugaragaza urwo rukundo kuko iki ni igihe cy'umwihariko Imana yatwemereye gusobanukirwa mbashimiye umwanya wanyu bene data ndabasaba ngo dusenge buri muntu asengere mugenzi we n'umutima wose dufate umwanya wo gusenga dusengere bene data Miguel mwibuke ijambo yatubwiye hari mu butumwa witwa ngo kubwo urukundo Imana ikunda intore yaratubwiye ngo mesaje intumwa y'Imana nzima dusenge Imana ikomeze kuba imuhaye ubuzima bwiza akomeye vuba bidatinze tuzabona ihema riri muri korerwamo dukomeze dusenge n'umutima wacu wose cyangwa Imana ikaduha umugisha bene data Imana iturinde kuri njye wari umugisha udasanzwe ukomeye cyane kuba ndi kumwe namwe nuko ntegereje ko umwami akorana natwe ibintu bikomeye muri uyu mwaka Imana igumisha muri data Meritin Imana ibaho umugisha mwebwe mwese abakomeza kuduha ikaze batwitayeho kuri iyo migisha yose Imana ibaho umugisha kandi barinde bene data. Mari gumusha muri data Miguel. Nyihanganire ku bw'umwanya natwaye. Urakoze cyane. Imani komeze edukingurire uko guhishurirwa. Imani gumusha cyane.